utumutumu gabachini bapere barimo kugenda basi bahamagarwa na isiji ubwo reyo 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 dusa nkaho tutaribu yigarukeho cyane kuko nubundi eh oya mukwiye kuyibanza rero ibyo bintu byo kujya muri mukura na apere manzi muvuge reyo irangire tugaruke kuri apere tunabihuza na Casemiro ni gutyo bigomba kugenda iganiro abantu banezwe abo batiza yaratarabashozanye abo batiza nubundi ariko wewe wamvanze nugunga biganiro uri muramvanga wowe tese ni tujya muri ro biraba birebire uri Rayon Sports yinjyaneza ari ari kibazo se iyo ni inkuru turashaka kubihuza Rayon Sports na Rafael ni inkuru turashaka kubihuza na Casemiro igenda rya Casemiro yashoje se aba batizwa bikajyanira rimwe n'ibya Casemiro ngo tujye muri ro ntacyo none sura aka koya kadusoza ibya Aperi bivuze mu nzira bya batizwa bihuze na Casemiro ubundi tujye muri ro ntakibazo cyo kubivangavanga ko ntujye muri ro tukagaruka ngo na mugunga ariko yatizwe urumva ngo nabatumva ye aho munyerekeza niho nge biganiro soza ibyo bintu bya batizwa bivuze mu nzira ndireta Imana tujye nero narashije inkuru ya Rayo inkuru ya Rayo yivuguye irangize tujye muri Aperi nubundi mwangiyanye muri mukura na Aperi muri ngo mumvanga kubera batizwa nyine oyi ibyo byabatizwa ntago narina mwe mwandevie nitwe twakudevie mwe mwandevie ntazana batizwa gye nababwiye ngo wowe wasiri vugana na Nicolas ohereza amafoto Rayo yarayerekanye ako Nicolas ashaka kubasigara akunda Rayo urumva biganire ibintu by'abatizwa nabyo na Pere turaza kwigira inama uburyo batiza abakinnyi n'umubare ubundi amategeko nuko Ferwa vitaragira clear turaza kubigarukaho hari umubare w'abakinnyi ntarengwa ikipe igomba gutiza haba muri club imwe ndetse no muri rusange ibyo turaza kubivugaho ariko reka tubanze tuvuge Rayon Sports twavuze iri butangira imyitozo ntabwo twabangurira atangira imyitozo ngo tujye muri Apere ngo twongeye tugaruke muri Rayo oya reka tubanze tuvuge ibya Rayon Sports okay ya Rayon Sports icyambere twakivuze uyu munsi sangapi wasi saa 9 Rayo iratangira imyitozo uraza kubuhari munzovu uraza kubuhari siko bimeze Masudi Juma yahitaga munzovu bwira Cyprien cyangwa se Jimmy bacaginge bateri uyu munsi muraza gufata ibintu byinshi ejo kuwa gatandatu tuzaguha umwanya w'isaha n'igice utubwire ibintu wabonye mu nzove Rayo yitegura gusohokera igihugu nyuma y'imyaka ingahe kazungu ni wujyu yibara Rayo yihereko gusohokera igihugu mu gihe kingana iki imyaka n'ejo zari ine yiheruka gusohoka 2019 imaze gutwara igikombe cya champion ikurwamo na Al Hilal Al Hilal ari Malik Al Hilal yes makosa ya defanseri no muzamu wari nyuma yabo ko nibuka mwatakanyuza mu defanseri babiri yitwa Kimenyi ni wari uri mu izamu Kimenyi imbere hari nde aba defanseri babiri badandabiranye hari Rugwiro Ronaldo ndese mwibuka sindamwibuka gose ako Rugwiro we yarimo umutoza ntiyarikayiranga Batista kai ndumva ari Batista yeye kayiranga Batista rero bayikuyemo bigoranye kuko ndibuka ko ikintu cyose ufite kuri murera apari yo kubira utangira imyitozo twagiye wasiri yarangije se kubijyanye n'iki kubijyanye n'imyitozo nako n'imyitozo arajyayo ibintu byinshi azaje ngenda ajyayo ibintu byinshi tuzabivuga ku munsi w'ejo nashi bitwaye no kuvuga ngo ikipe ya Rayon Sports ikindi bareba hembya abakinnyi bose amezi abiri bari bafite no kwezi kwa gatanu no kwa gatandatu bakinyimo ku dollar pe amafaranga yabonetse na amafaranga abiri Rayon Sports arayitanze miliyoni 60 miliyoni 60 zatanzwe kuri konti kubera ko Rayon Sports yagiraga payroll ya miliyoni 30 Eburyo na meza 2 60 zarayizitanzwe ibi nibi byo turi kuvuga atari impamu agira umukinyoro w'ukoro w'umwe muri twe w'ukoro izareka reka deni hari umuntu nzi nandikiye yabonye amafaranga ntansubize reka mwandikiye nta deni niba umukinyi uri wibeshya kana siba imyitozo yabonye imbumbe yiwe baratangira kumukata Sabimana Aimable Serumogo abakinyi bamaze gusinya muri Rayon bose baraye bahembwe nabo umushahara wabashye nabashya baraye bahembwe baraye bahembwe Rayon Sports arayishyuye amezi abiri ibi mvuga ni ukuri na Charles Bale yahembwe ibi mvuga ni ukuri reka ritoma ijyana na Sare Rayon Sports ahembye ukwezi kwa gatanu n'ukwezi kwa gatandatu nta mukinyi n'umwe Rayon Sports ifite ideni ubwo na babandi bagiye babahaye amafaranga abandi bagiye abahe abagiye nabo n'abagiye bose baraye babishyuye nta kibazo ubu ngubu nuvuga ngo Rayon Sports nta kibazo na kimwe kanze ndaje nikizima cyane buriya niyo mpamvu Rayo ihise itangiza imyitozo ntabwo watangiza imyitozo zitegura umwaka ukurikira wa shampiyona
utara kiranuka n'abakinyi mu mwaka ubanza abikoze neza cyane Jean Fidèle igisubizo ndakibona mukanya urakibona mukanya ariko nibatinda kunsubiza biraba aribyo oya nibyo nibyo ndabizi ntago najya kubeshya urumva se najya kubeshya ibintu byari icyo ni cyakabiri hanyuma imyitozo ni cyambere imyitozo irakoreshwa na rwa karubikomoje programme yose yihawe n'umutoza niwe wamuhaye programme ramubwira ngo ndashaka utangiza imyitozo kubera impamvu ebyiri impamvu ya mbere super coupe tugomba kwitegura match ya APR nitegeko ko ugomba gutangira kare nge ndagira mu Rwanda icyumweru gitaha tangiza imyitozo hakiri kare umutoza w'abazamu yitwa ngo ni Kabwe Terence niryo zina bamwita muri Uganda ashaka kuba ruriya mutoza watozaga no muri Tamari muri Maroons ni uri buze bari buzane ngo yitwa azazeju ngo yitwa ngo ni bari Kabwe Terence Wacharasi so kwa kinaga mu Rwanda. Yakiraga mu Rwanda kera ariko nawe ngo niko ngo bamutazira. Sinamenye amazina ye. Yose ari karagera mu Rwanda ejo. Umutoza? Umutoza w'abazamu wariyo. Azaba ari umugande byo ndabizi. Azaba ari umugande. Hanyuma umutoza préparateur physique ni umuzungu. Azazana n'umutoza mukuru ni uzamwizanira. Nyitoza tangiye. Aranga icyumweru gitaha. Abakinyi bose usibye Tamale Simon. Aba na nabandi abandi se batari Yusefu na Yusefu zaza ku itariki azaza icyumweru 1920 ni ryari 1920 1920 ni kuwa gatano nibwo azaza wamuzabirwa 20 ni kuwa kane ni kuwa kane ni bwa 19 ubwo ni kuwa gatatu nibwo umuntu bita ntuza azahagera Yusefu wamuzabirwa uzanyura igoma umuzahirwa ejo nibwo ari bugwe igoma ejo ni kuwa gatandatu anashuka pare namba 10 anashuka pare alafu anateremuka nomero 10 yaonana mumbabare bari muiha ine 10 nomero 10 yaonana bayura muzayirwa nomero 10 kushaka kwambarwa n'undi muntu ra 10 uhe uhe ushaka kumenesha mabangara ariko ko ngo haraba babiri se kazungu ko n'umwe kazu waretse ibintu byinshi kazu waretse rero nitangira imyitozo abandi baza ntacyo bitwaye so bivuze ngo Rayon Sport abareyo muraza kujya mu nzove mu kanyi saa 9 mujye kwihera ijisho iyo kipe yanyu hanyuma iyi kipe ikindi umuntu yavugamo ni kijyanye n'umufatanyabikorwa bita Skol yemereye Rayon Sport ko mu gihe cyose batsinda match imwe muri champion muri confederation utsinda match imwe Lyon Sport buri mukinyi azajya habwa prime ya miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda prime igiye kujya mu kinyi Skol $1,000,000 nibyo Skol aho nibwo giye kubona umusaya nibwo giye kubona umusaya gutsinda kwa ishyizeho motivation idasanzwe nibwo giye kubona umusaya waje gushaka amafaranga gutsinda kwa Rio dollar ni $1,000,000 buri mukinyi anta biganira bivuze ngo uzi gisobanuro niyo mpamvu wabonye Skol ejo Skol nijya mu matsinda niyo mpamvu wabonye abakinyi Skol baze kubatwereka babatwereke abakinyi bari abakinyi basinye mu nzove n'umuyobozi wa Skol yaraho ayo mafoto yo mu nzove ashireho ihari ya Bale ndetse na basinyira aho ngaho Aluna Musa no kuvuga ngo Rayon Sport mu mibare yangiye vuba vuba dushyizemo n'abatoza n'abaganga ni nk'ibihumbi 40 abakiri 30 by'idolari yeah. Gukura mikipe n'abatoza n'abaganga n'iki ni nka 40 match enye kugira ngo mu matsinda ni match enye anda gukura mikipe ni miliyoni kwikuramo ubwo qualification kuyindira ni miliyoni 8 ni miliyoni 80 kugira ngo bagere mu matsinda kuko ni match ebyiri gukuramo ya mbere ni ya kabiri ubwo azaba atanze miliyoni 80 miliyoni 80 ziziyongera wenda nko kuri miliyoni anta biganiro miliyoni 100 wenda na 20 z'ingendo miliyoni 200 amakuru wari ufite mutera ngo se ni uzazitanga ingendo oya izo zo nire ndavuga ibyo umutera nkunga amafaranga ashobora gutanga nibyo mbere yuko rejya mu atandukanye nibi byo amafaranga asanzwe hareyo iya abazwa ni miliyoni 80 uyu mukinyi abantu bari kuri YouTube mubona ufite imisatsi myinshi n'ubwanwa bwinshi ari hagati ya Jean Fidèle n'uyu mugabo wo muri Skol hariyo niyo nyinyi Skol boss oya sinzi inshingano sinzi ni ndo wasinya ko n'uyu Skol kona abonye n'umugabo ariko nabonye na kuri bavuye mu nzove jo bahita bazana n'inyama kuri gahunda arumaze kutubwira wamenya makuru bagiye kudepoza kuri banki kwa abantu bose nka batatu mbajije bambwira bati ntikarasona rwose amafaranga depojwe nijoro kuri konti ni nawo mpamvu mujyana muri groupe yabandikira ababwira ako bahe message irabageraho
Nuvuga ngo Lyon Sport yadepoje amafaranga ejo ya Premier. Eh. Abantu bahemberwa mu mabanki atandukanye. Ariko abantu babonye icyo bita ubwatsi benshi bayakekenyerewe. Nushaka kubaza n'umutoza rero guho aguho bare. Francis. Eh, uyarwaka. Bazana ntuza bazana. Bazana ntuza bazana Patrick Sejera biguhamirise. Oya ntacyo ntacyo. Aruna Musa yasinye. Aruna Musa yatangaje. Singu yuse kuri YouTube channel kazo. Yatangaje. Aruna Musa ngo kuri YouTube channel arimo gusinya. Yari nsi kwasinya umugande gusa. Oya. Aruna Musa nawe murebe. Hano nguwo mu nzova sinya kazo. Ari kararyohe mu gakote. Majariwe. Majariwe. Singo mu gakote sinye. Imyenda simisha reyira isanga mwingi. Eh, aya makote arasanzwe. Makote arasanzwe. Kuna jamu n'abayambaraza. Mara yambara kazo ntago wabonye mu nzove bifotoza berekana ikipe. Ako Aruna Musa Majari wafite ubwanwa bwinshi. Aruna Musa maja maja ndevu ubwanwa bw'indevu nyinga cyariwa ari kongo mani basi abantu bemeye abantu nabajije kongo mani kongo se burya kundi ndevu koze research bakunda gutera ubwanwa bakoze research ikomeye abantu bambwiye ngo ni grand joueur wa Atari bitari bya bindi byo gukabye hari umurundi ari ninduzu umukinyi bitaga pastori wakinaga muri police Kevin Kevin pastori ndamubona Kevin pastori ramuzi yabanje muri mukura yitwa Hakizimana Kevin eh pastori Hakizimana Kevin pastori yambwiye ngo Lyon Sport iguza umukinyi yambwiye ngo umuntu bi iguza umukinyi harya ijwi rya pastori se sindifite masegonda makera umuntu ba meje ro muzima po muri beba uyo aruna aruna ni ana nero sisi mo atari sana weza sana kabisa mpakura ile yo mpata jeno abu namna sana ala na anza na ni loko mimo namba na anza ima chana ni gani anza machi na kakiza machi ngwa bare yo batafurahi sana ngo ni grand joueur wa Atari ananza mu ntamba eh ananza mu ntamba ananza mu equipe nationale indiscutable so bivuze ngo rero ku ruhande rwa equipe ya Lyon Sport nicyo ngicyo umuntu yavuga ikindi ubu ni sata